abagejeje ku minsi itanu rero ntimumanike ntabwo ari ngombwa mukomeze tumaze iminsi twiga kuri iyi nyigisho yacu kuri intego ivuga ngo turashaka kwera imbuto nyinshi kandi zigumaho hanyuma muri iyi minsi n'ishize twarebye icyaha nk'inkomoko y'imbuto mbi hanyuma tureba agakiza kuko niho izo mbuto tuziviramo tureba Yesu tureba umusaraba wa Yesu no kunesha yatuzaniye uyu munsi ndagira ngo dukomereze aho ngaho twiga inyigisho ivuga ngo turashaka kureba Yesu haleluya turashaka kureba Yesu reka mbabwire yewe ni nacyo kintu ndimo gusengeraho muri iyi minsi abashaka kugera kure mumfashe kuko hari igihe ugenda ushakisha ugasengera ibyifuzo biri muri iki giseke naho ni umwitozo mwiza hari undi muntu wakoze muri iki giseke kandi ntamuhaye uruhusa ibintu yabivanze ariko buriya ndaza kubivangura nta kibazo iyo usengeye ibyifuzo birimo hano hari igihe ugera ukavuga ngo ariko ibi byifuzo ikizabikemura ni uko abantu babona Yesu urabizi buriya nigeze kubivugaho muri iyi minsi iyo Yesu yazaga mu iteraniro abantu bose bicaraga bategereje ko hari bubi ikintu kugeza naho nimusoma muri Yohani ibice birindwi hari igihe hari habaye iminsi mikuru bene nyina wa Yesu baramubwira ati ariko iyo umuntu nkawe ashaka kugaragara aprofita umunsi mukuru nk'uyu nguyu w'inganda abantu bose bahari akazamuka abantu bakamubona akiyerekana aravuga ati ariko jyewe ntabwo naje gukora show ntabwo naje kwiyerekana mwe nimuzamuke mugende igihe cyanjye ntikiragira ntabwo yavuga ngo ntari bujyeyo yari kubabeshye ngo yisigarire inyuma abonye abantu bose bamaze kugenda ngo azagenda anyura za panyarodi inzira y'ubusamo agera i Yerusalemu abantu rero barimo kujya impaka batari se wa mugabo na waraza umwe akavuga atari ko yarakwiye kuza vraiment aturiya ni umukozi w'Imana abandi bateka da n'abafarisayo bigutangaze ko n'abafarisayo nabo bari bamutegereje bakavuga atari se araza uyu munsi nabo batangira kumujyaho impaka bakavuga atari ko uriya muntu ayobye abantu abandi bakavuga atari ko uriya muntu ibyo yigisha ni ukuri iteka ryose abantu iyo Yesu yazaga baba bagategereje ko ari bubagashya buri ikintu cyatwishe umuntu araza agaterana yaramugaye agasubirayo ubana n'ubumuga bwo kutareba kugira ngo tutavuga impumyi agasubirayo umunyabyaha akaza agasubirayo umusinzi umusambanyi n'ibindi bagasubirayo twageze aho turabimenyera kuko mu idini nta kikiba mubwira ngo muri iyi minsi mureke dusenge abantu ntibazajya binjira mu rusengero bajye babona Yesu kuko nta muntu n'umwe wigeze abona Yesu ngo asubire uko yaje umugore wari umaze imyaka abaganga bose baramugerageje biranga ngo bamurye amafaranga biranga ageze aho aravuga ati preto ibingibi nta herezo ryabyo kandi mwibuke byari bibujijwe umugore nk'uwo ntiyagombaga kwivanga n'abandi ko byari byanditse ngo aranduye ajya aba wenyine ariko bukeye umugore afata kuraje sinzi ahantu yavanye ibyo yambaye kuko icyatumaga Imana ibabuza kujya mu bandi icyo gihe ziriya za kotegisi n'ibindi mukoresha mwirinda byari bitarabaho ku buryo rero umugore wabaga ari mu mihango shanse zari nyinshi ko ashobora kugaragara bitameze neza kandi murabizi iyo bigutunguye turi bakuru ibyo mvuga ntabwo nta mwana uriwe noneho Imana ibashyiriyeho itegeko ngo bajye baguma mu nzu muri icyo gihe burya n'itegeko ry'urukundo ntabwo byari gupfobya abagore nk'uko benshi bajya babeshyera Imana ntabwo Imana igipfobya abo yaremye ibaha agaciro ariko uwo mugore aravuga ati uko byagenda kose uyu munsi ndabona Yesu aragenda ngo arifofira aca mu bantu yirengagiza ko iyo babimenya bari kumutera amabuye kuko niko itegeko rya Mose ryavugaga aragenda akora kuri Yesu kuko yari yavuze ngo ibyo ari byo byose niyo nakora ku mwenda we niyo atamvugisha aragenda ngo amukozeho yumva arakize na Yesu abyiyumvamo aravuga ati hari umuntu nkozeho
aramugatose abantu barabyigana bagukoraho ngo haro ati no umwozeho amwozeho mu buryo special hari imbaraga numvise imvomo imujyamo umugore ngo araza mwikubita imbere aravuga ati rwose mutware mbabarira ni jyewe ngo atangira amubwira inkuru ye rero burya nujya kumva inkuru y'umuntu bari amafaranga imyaka 12 ujye ufite igihe ara abantu bajya bazariya mu biro byanjye bakandya nk'amasaha nkane yose ahera saa 8 mwumva akageza saa 12 uwo munsi risingira ikindi nkora namara kumusengera nkatsi imodoka nkataha umugore ngo yabwiye Yesu aramubwira kandi Yesu yari ari mu nzira ajya kuzura umwana wa Yayiro igihe yagiye kurangiriza gukora kanseringi baramubwira ati umwana yapfuye wikwirirwa ugenda aravuga ati no icyo ntabwo ari ikibazo mureke tugende uyu munsi barabona Yesu umugore arakize ageze kwa Yayiro asanga iyo rero umuntu yabaga yapfuye muri Isirayeli hari abahanga bo kurira bakanabihemberwa ngo niwe wari bashinzwe gutera indirimbo y'amarira lamentations araza hageze aravuga ati bati umwana yapfuye Yesu uzanywe n'iki ko n'undi ati oya umwana ntabwo yapfuye arasinzira ngo yebaba we ngo uvu umushunganyi hano umwana yapfuye we bararira hanyuma Yesu aragenda umwana aramubwira ngo gakobwa ngo haguruka ngo babone umwana aregutse abwira ababyeyi ati muwe ibyarya jyewe nkomeje urugendo buriya abantu batishimye nabo bari bahembeye kwanimikiriyo bagombaga gukora iminsi irindwi bakora umunsi umwe baravuga ati cyakora regre do turua turabahembera umunsi umwe kuko iyindi minsi ubwo Yesu arayishe buriya Yesu yononaga ibiriyo akica business z'abantu erega tekereza umupfakazi w'Inayini umuhungu we yari yapfuye burya n'uwari wacukuye imva uwo munsi yahombeyemo kuko imva baramubwiye ati musubirane imva yanyu umuhungu yazutse so afere termine uwo ni Yesu jyewe rero nibyo nababwiraga turashaka kureba Yesu kuko umunsi Yesu azaza ingumba zizabyara umunsi Yesu azaza abarwayi bazakira umunsi Yesu azaza n'imigati zaboneka haleluya uriya gihe cyo nkundira Yesu muri Yohani ibice bitandatu ngo abantu baramukurikiye baza ari benshi cyane ngo abwira Filipo ati Filipo ati abo bantu ko inzara iri bubice ku bushomeri bumeze nabi n'amadeni na nyiri inzu ku bushomeri bumeze nabi kabisa ntiwabarebera icyo barya burya rero abantu bari mu bushomeri baba très spirituel uzareba umuntu uri muri shomaje ashobora kuboneka mu masengesho rwose yose akayarangiza Imana yazamuha akazi akajya aboneka rimwe na rimwe nabwo wamaguru utari ko gutakiza gusenga ngo rego urumva ngo akazi kabaye kenshi ngo kandi nabonye promosiyo ngo ntangiye ibyo gusenga kabisa nshobora no kurwara surimenaje ariko nta kibazo Yesu aratwumva arabireba aravuga ati abantu baricwa n'inzara abwira Filipo ati twakora dute Filipo aramubwira ati rero hano tubafite idenariyo 200 ariko niyo twazigura imigati niyo buri muntu twamuha akakagati dutanga kwigaburo ryera ntabwo byabakwira noneho ngo Andre yarahari araza aramubwira turabizi se ahubwo nibyo kugura nabyo hano turi mu butayu ntabihari ati hari akana gafite utugati tubiri gusa nako utugati dutanu n'udufite tubiri ariko ngo Yesu yarazi icyo agiye kubakorera arababwira ati nimwicaze abantu ngo afate imigati arayizamura avuga ngo data ndagushima kuko iteka ryose uhora unyumva warangije arabwira ngo nimwicaze abantu mubagaburire ngo bafata ya migati bafata na ya mafi umuntu yakoraho bakabona ifi iratubutse undi yakoraho bakabona amafi ese ko nari ifite amafi abiri mu ntoki akakomeza akababiri ngo bagenda bayatanga ngo hasaguka ibipaniye 12 by'amafi n'imigati yewe nibwira ko umuntu wanezerewe ni kariya kana kagomba kuba barakubwiye ati peti waduhaye imigati itanu n'amafabiri ibi byose tahiri ugende ubwire mama ngo nuko bigende iyo umuntu akoreye Yesu cyangwa akoranye nawe mama wako kana gomba kuba yarakabonye gatungutse kikoreye imigati n'amafi arabwira ati peti ko naguhaye umugati wo kurya ukabutahanye ibikarito byayo ati uyu munsi nabonye Yesu haleluya buriya hari ikintu gikomeye cyane dukeneye gushimikira kubona Yesu Yohana 12 hari igihe umuntu yigisha nabi
kandi abantu bagafashwa ubu ngubu nari natangiye kwigisha nabi ngo nari ndimo kubabwiriza ku gice tutasomye Yohana 12 kuva ku murongo wa 20 nimubona umuntu ashaje mujye mwitegura ko ashobora kujya arondogora yigisha ugatangira ukavuga ukumva ibintu byose nyine wakomeza ukababwira Yohana 12 kuva ku murongo wa 20 haravuga ngo hariho abagiriki mubaje gusenga mu minsi mikuru basanga Filipo w'i Betsaida y'i Galilaya baramwinginga bati mutware turashaka kureba Yesu Filipo araza abibwira Andereya Andereya na Filipo nabo baraza babibwira Yesu Yesu arabasubiza ati igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe ni ukuri ndababwira yuko iyo akabuto kishaka kataguye hasi ngo gapfe kagumaho konyine ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi ukunda ubugingo bwe arabubura ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda ageze ku bugingo buhoraho umuntu nankorera ankurikire kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba umuntu nankorera data azamuha icyubahiro haleluya yari aya magambo ndayakunda cyane aba bagiriki baje bishakira kureba Yesu abahishurira inzira yo kwera imbuto nyinshi abagiriki mujya munyumva hano mvuga ku bagiriki abarimo hano mwese mwize culture grec umenya atari benshi kereka basaza nkatwe kubera ko aba bajene basigaye baciye ubusamo ngaho munshakira abantu bafite imyaka mike yabize culture grec turebe bamwe biga muri za hege za megi za heli za ki nta culture grec bakiga ko nta n'ikiratini biga ariko muri heri mwigamo n'ikiratini wenda gike gike reka da cyavuyeho no mu maseminari nimenya bataki harabi maseminari harabaki baracyakigara baracyiga umenya ariho hasiga ariko nanjye niho nakize ariko iyo giye Kriste ruwa ntabwo ryari seminari bo bigaga ikigiriki n'ikiratini bakaturusha ariko icyo nendaga kubabwira abagiriki bafite ibintu bitatu munze gutera urwenya nkabwira ngo bahuza n'abanyarwanda icya mbere abagiriki biyemeraga ubwiza abantu uyo babonaga umugabo mwiza baravugaga ngo ni mwiza nk'umugiriki abagiriki biyemeraga ubwiza buriya rero n'abanyarwanda niko bamera nyamaze nigeze kujyana na mwene data umwe twagiye muri Sierra Leone kwigisha abanyamasengesho babo noneho tugezeyo intambara iturika turiyo ariko burya nugenda ujye ugendana n'abanyamerika bigira umumaro kuko ekipe twari twajyanye yari irimo abanyamerika ni nabo bari bayiyoboye twe twari abigisha ariko abari buruganije igiterane bari abanyamerika noneho burya abanyamerika biyo wageze ahantu barabanza bakiriputinga kuri ambasade bakamenya ko umusituwaye amerike ari muri icyo gihugu turagenda rero tugezeyo intambara ituritse baza gushaka bene wabo bazana kajugujugu yo kwiva ku abanyamerika natwe badushyiramo ubundi aho twari turi ukorosinga gutyo ukajya Gine Conakry batujyana Conakry tugezeyo rero tubona abadamu beza bagenda mu muhanda bagenda biganirira abagore b'inzobe rwose basa na bamwe muri hano mugenzi wanjye twari kumwarangira ati ariko uziko buryo kuko abanyarwanda bahunze bakagera kuri ati nahano barahageze nawese abanyarwanda babunye ati wari abagore urabona atarabi wacu kandi koko basaga n'abanyarwanda kazi burya mugira ukuntu muba beza noneho rero ndavuga ntoya aba ni abintu atoya aba ni abanyarwanda kazi b'iwacu ndavuga nti reka nkwere iki kiri bubidukize ureba rero nyangira amanyama kera nari nkubakanye ndagenda tugeze iruhande rw'abo bagore mpindukira umwe ndamubwira nti muraho ngo kwa ni muraho ah ngo cyeske tudi nakubwiye ngo muraho noneho ndamubwira nti je m'excuse nti urasa n'abagore b'iwacu ariko mbimubwira mu gifaransa cyiza uriya nacyo turakivuga musa n'abagore b'iwacu twababonye umuntu tugira ngo muvuge ikinyarwanda twageze ngo n'abanyarwanda bageze ni abagore rero buriya abagore nushaka ko wagukunda ujye wabwira ko ari beza ahita ahindukira arambwira ngo no ngo n'umusomo disi n'umusomo pere batangira kutubwira mbese amoko y'iwabo abapere abafurani n'abandi hanyuma mbwira mugenzi wanjye nabwira nti wabibonye ntabino ariko abanyarwanda iyo babonye abagore beza bose bazi ko abagore beza ari abanyarwandakazi n'abagiriki rero bari bazi yuko abantu beza number one ari abagiriki
Ichakabiri, abagiriki kubera ko abafilozofe bose muzumva ba Plato, ba Aristote, bande, ba bari aba Stoiko n'abandi bose barabagiriki. Biyemeraga ubwenge. Hari n'igihe kiriya gihe cya Yesu isi yabo kuva ku Buhinde kugeza kuri Espagne bategekwaga n'Abaroma. Ariko abagiriki bakajya bavuga ngo ni badutegeke n'imbaraga z'umubiri twe tuzabategekesha ubwenge kuko ikigiriki nicyo cyari ururimi rwakoreshwaga n'abanyabwenge b'icyo gihe ntabwo wakoreshaga ikiratini bakiyemera ubwenge cya gatatu abagiriki biyemeragaho n'imana zawo murabizi ubwo Paul yarageze muri Atenayi mu gice cya 17 n'iki byakozwe n'intumwa yaragiye ngo abona kapitali y'abagiriki ngo harimo imana z'uburyo bwose kugeza naho bavuze ngo niba hari iyo twibagiwe reka tuyishyireho igicaniro cy'imana itazwi itazatumara bari très religieux bafite imana nyinshi ariko mwumve aba bantu bavuye iwabo muri icyo gihugu cy'abantu b'abanyabwenge muri icyo gihugu cy'abantu beza muri icyo gihugu cy'abantu bafite imana z'uburyo bwose baraza bazi Yerusalemu gusenga kuko bari barabibonye yuko biriya byose ntibihaza urabizi ari igihugu iri umuntu utari kwakizwa kwari ku muntu w'umujene nkanje cyane cyane rero yari abakobwa nyine ngo umuntu w'umujene nkanje ngo ibyo nibyo abakecuru reka da agakiza naka abantu bose dukeneye kubona Yesu ukagenda ukabwira abantu b'abanyabwenge bize ndibuka nkimara gukizwa umugabo umwe we rwose cyakora yari yaratoranije kwa kundi ejo twigaga Yosuwa yabwiye abantu ngo muhitemo niho muzakorera za mana za basogokuruza basengaga kera hakurya y'uruzi ngo cyangwa se niba muzakorera iki gihe z'amabuye z'abamori turimo ngo cyangwa niba muzakorera uwiteka uwe yari yarahisemo yari urumva ubundi abanyarwanda bubaka inzu z'abazimu mu gikari uwe yari yarayubatse imbere y'umuryango professor muri university hanyuma iyo yasohokaga nyine agiye kwigisha yacwagamo agakubita umuheha mu kibindi dore bakurambere dore babyeyi hanyuma yava kwigisha akaza akanyuramo kongera agakubitamo umuheha dore babyeyi dore bakurambere none wowe ugiye nza gukizwa nkizwa naragiye gukora ahitwa Rurindo none wowe nza kuza kuri university ntwaye bibiliya yanjye nyine nyimara gukizwa nari proud of my bible bibiliya yanjye narayigendanaga ngo numbonye wese amenye ngo uriya muhungu afite bibiliya kandi arayisoma arambona nyifite arambwira ngo ntwa ngo umuntu w'umunyabwenge nkawe ngo twari tugufitemo ibyiringiro byinshi kuko yari mu barimo batwigishije mbere ariko tuza gukorana nanjye maze kurangiza ngo twabonaga ufite hari ibyiringiro ngo wagiye rurinda gahinda karakwica ngo uhungire muri bibiliya ndamubwira ntoya nahungiye kuri Yesu ngo ye baba we yari yaranditse igitabo cyitwa Les Sacrifices Humains Antiques et le Mythe Christologique cyavuga ngo ibitambo bya kera ngo n'imigani y'ibya Yesu ngo naho nandikiye igitabo cyanjye kigasohoka ndamubwira ngira igitabo cyawe ni naragisomye ni ndetse maze kugitangaho conference kabiri ngo wakivuzeho iki singiye kugutuka ariko navuze kubeshya ibya Yesu ntabwo ari imigani ngubwo rero ugiye kuzana bya bindi byanyu by'ubuhamya nyine ndeka nkwereke ubuhamya bw'ibya Yesu ntuzagenda ushakira umuntu wari umusinzi wari umusambanyi wari umwihebe agasoma kiriya gitabo cyawe agahinduka ntigewe nzaguha ubuhamya by'uko nari umusambanyi nari umunyabyaha nari nihebye nsoma kiriya gitabo mbona Yesu ibyanjye birahinduka arambwira ngo icyo mfa namwe ngo muzana mu buhamya nyine ibya Yesu ni ubuhamya ntabwo ari speculation ntabwo ari ibintu by'amagambo tuba dushaka ibintu bifatika ukavuga Yesu wahinduye ubuzima bwawe ukabona Yesu naho abantu benshi baragenda bagaspekula bakavuga amagambo bakababagira iki baba intellectuel murabyibuka Paul atangiye kubabwira ibya Yesu baravuze se ngo uyu munyamagambo noneho arimo aravuga ibiki atagomba kuba yigisha iby'Imana z'inyamahanga ariko ngo bamwe muri bo bavamo ari gatuno ibyo uyu mugabo arimo kuvuga bifite ishingiro umuntu ukubwira yuko Yesu yahinduye ubuzima bwe ntushobora kumugisha impaka haleluya
buriye impamvu abantu benshi badakizwa nuko nta buhamya dufite abarokore murambura nk'abandi bose urajyana abagore mu modoka ukagenda ubakabakaba nk'abapagani bose urajya mu biro bagushinga kontabiri tukiba amafaranga nk'abandi bose umuhinda gushinga iduka rye ukamwiba nk'uko abandi bose bamwiba uzamubwira Yesu amwemere kuko burya Yesu nya Yesu nuwahinduye ubuzima bw'umuntu haleluya aba bagiriki bari barambiwe spekulasiyo y'abanyabwenge bari barambiwe ibintu byo kugendera mu bwiza gusa n'ubwibone bari barambiwe idini itagira impinduka baravuga ngo turashaka kureba Yesu none ngo Filipo arazabwira Andrea aramubwira ati hano hari abantu bashaka kureba Yesu reka tubereke Yesu haleluya kuko buriya ibi byose tumaze iminsi twiga bigaruka kuri iri jambo ryo kuvuga ngo nibabona Yesu byose bizahinduka bishya noneho babwiye Yesu abereka inzira y'agakiza nyakuri kandi iganisha kukwera imbuto nyinshi sinzi niba nabagira iki baramubonye ariko nibwira ko bamubonye kuko ntabwo yari kwanga ko bamubona kuko ibyo yavuze nibyo akora yaravuze ngo bazanshaka bambone ngo niwanshakana umwete bo bamushakanye umwete ngo arabwira ati akabutiyo kadapfuye ntigashobora kwera imbuto nyinshi umva uko yabivuze neza mu murongo wa 24 aravuga ngo ni ukuri ndababwira yuko akabuto kishaka kataguye hasi ngo gapfe kagumaho konyine ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi 25 ukunda ubugingo bwe arabubura ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda ageze ku bugingo buhoraho iri jambo rero rigora abantu benshi ni nkaho yavuze ngo niba ushaka ubugingo burekure ariko nubugundira mu ntoki buzagupfira mu ntoki uburekuye arabubona ubugundiriye burapfa nibyo tugiye kureba kubera ko buriya impamvu abantu benshi badakizwa ashaka kugenda mu mayira abiri akavuga ati nzagenda mu nzira y'isi ngende no mu ya Yesu ariko buri uko bigenda byigira hirya izo nzira zigenda zitandukana ushobora kugenda ukagenda ukaza kugera ahantu ubye ugatanyuka cyangwa bikakunanira ukagenda imwe ukavuga ati oya biranze reka nigendere iyi ngiye uyu munsi nkuko nabibabwiraga ejo muhitemo inzira muzagendamo kuko Yesu yaravuze ngo nushaka kutwara iby'ijuru ukanatwara n'iby'isi byose ubicaga mati ntabwo uzabibona ibyo utazabona kandi ni iby'ijuru kuko isi yo satani ntacyo bimutwara iyo muvangavanze ariko ntushobora kwera imbuto nyinshi uvangavanga kuko uyu munsi uvuga ko uri umurokore ejo ukabihakanisha imirimo yawe Imana ikavuga ngo nimuhitemo kandi muhitemo neza ngo akabuto kataguye mu butaka ngo gapfe ntigashobora kwera imbuto nyinshi niyo mpamvu Yesu hano aravuga ngo umuntu nankorera ankurikire alo hano hari abantu bavuga ngo dukorera Yesu nanjye ndimo ariko Yesu aravuga ngo niba ushaka kunkorera nkurikira kandi akakubwira kondisiyo zo kumukurikira muri Matayo yaravuze ngo umuntu nashaka kunkurikira yikorera umusaraba we aza nkurikire yiyanjye yikorera umusaraba we ankurikire hari igihe abantu bibwira ngo Yesu yaduhamagariye kwiyahura oya ni ukuvuga ngo wigundira ibyo wari urimo ndetse Petero yaramubwiye ati none se ko twebwe twasize imirima tugasiga amasambu tukagusiga amagore tugasiga n'abana arambwiye ati ha hari ritanu investment kuko Yesu yarabizi yuko abana b'abantu ntibashobora kujya mu kintu badafitemo inyungu arabwiye ati oya ntimuhangayike hari return on investment nta muntu n'umwe wankurikiye wasize amasambu agasiga amazu utazabona ibyo ngibyo muri ubuzima ishuri ijana no mu buzaza agahabwa ubugingo buhoraho haleluya kuko icyo Yesu yashakaga kuvuga reka mbere icyo kuntu bikora ushobora kuba uri umu businessman ufite umugore ufite na cash iyo uretse ubusinzi ukareka ubusambanyi cash zawe ziriyongera kurushaho kuko ntabwo uzahomba
ngo nuko aretse gukora ibyaha ariko usanga abantu benshi aragenda yamara kubona yakize atari ku muntu ufite kashi abaho ngaho akabana n'umugore umwe gusa ibyo rugamba yajyaga aririmba ngo nashatse umugore narutaga none arashaje nge nkibyiruka nzashaka umutoya mu muharike numva iryo raha arashaje wowe ubyiruka ubyiruka ujyahe uraho nge mbabeshya ngo ndimo ndabyiruka bizi iyo mbyutse mu gitondo burya abantu barirarira unanyegereye neza wabibona uzi ko burya iyo umuntu arimo gusaza ageraho n'uruhu rukabimubwira sigaye nireba hano ku ijosi nkabona agahu kanjye karoroshye kameze navuga nti nagiye aha nari umwaterete najyaga niruka ka trosamitre amasogonda 48 nabaye no mu ikipe y'igihugu ubu nzamuka hariya kurukiri ngo ngere kwa rando agenda bo wandiza akabando nkagendera warangiza rero ngo ndabyiruka ubyiruka ujya hehe turasaza ariko ikintu cyiza cya Yesu warakubwira ngo nuramuka unkurikiye nibyo wabuze ibyo wibwira ko wabuze urabyunguka kuko buri ikinyoma cya Satani ni ukubwira umuntu ngo buriya ukijijwe wahomba oya harimo return on investment kuko igihe wajya uta ukora ubusa igihe wajya guta ukora ubusa ugikoresheje ukora business by'ukuri wakunguka amafaranga wajya gukoresha mu bitagira umumaro aya abanyarwanda bo waturoze ntiyakarabye abantu baragenda bakakubwira ngo umuntu w'umugabo yatanyoye inzoga ngo ntashobora kuvuga ijambo ijambo uvugishwa n'inzoga si ryawe ni iry' inzoga none se uri inzoga niba mfite ijambo nshaka kukubwira nzari kubwira ndi soba ndikubwire nta n'inzoga nanyoye mubwire ntihari ibyo nshaka kukubwira mbikubwire nk'umugabo ese uzagenda udandabirana ngo ijambo ni iry' inzoga ngo nta muntu ushobora gukora business atanyoye inzoga none se business ni inzoga wanyoye ducurika ibintu Yesu aravuga ngo umuntu nashaka kugundira ibyo arimo ntashobora kuzabona ubugingo buhoraho hari icyo ugomba kurekura kugira ngo ufate ikindi ni uguhitamo ariko uyu munsi si ibyo turimo kwiga ibyo twabyize ejo tugomba gukurikira Yesu akaba ari we dutumbira njya mbasetsa hano nkunda ukuntu abagoyi baririmba murayizi indirimbo ariko Yesu we urantangaza twebwe abiriya turavuga ngo urantangaza ariko mbikundi yari abagoyi babiririmba ariko Yesu we urandangaza ariko Yesu we urandangaza urumva iyo umuntu arangariye Yesu ibyo biratungana aho kurangazwa n'iby'isi ukajya urimo ariko Yesu we urandangaje ariko Yesu we urandangaje ukarangarira muri Yesu aho kurangarira mu isi haleluya umva ikintu dukuramo buriya ni ikintu gikomeye cyane reka wenda manze nongereho aka ngaka kuko ndagakunda nigeze kubibigishaho mu minsi ishize ariko ntacyo bitwaye kubisubiramo kuko hari abatari bahari buriya muri revival yo muri 35 harimo umugabo w'umuvugabutumwa w'umuganga witwaga Joe Church rero yari yarakoze agakarita keza ko kwerekana ibingibi ndimo kwigisha ashyiraho ayi kuko yari umwongereza ayi e nini yemye ihagaze neza aravuga ngo iyo umuntu atari yakira Yesu agenda ahagaze yemye muri ayi jyewe nabivuze jye niko meze jye niko banzi jye niko nabaye ukabwira umuntu atari ko ibintu ngo nikomera mugabo yigeze kudusiribanga kabisa twagiye mu giterane bigejeje sambere avuga ati ubugewe sindya ati se mukozi w'Imana bigenze bite rwose kubona ibiryo byari bigiye no gushya atoya ni iwanjye barabizi iyo bigejeje sambere batarangaburira sindya tuti yo umukozi w'Imana ucumuzwa n'akamanyu k'umutsima
ariko icyo kintu kitwa mwabonye iyi kabutindi yitwa ayi turayivukana muribuka tukira abana duca imisitari mu mucanga ngo urenga uyu musitari ndamumena umusitari ntarengwa urenga ndamumena umwana kaza yaharenga inkoni zikarisha abana bagataha babyimbye abandi baviriranye ngo nabivuze ngo nari navuze ngo nciye umusitari ngo urenga ndamumena agakorerega ruko tumeze wamara kugera mu rugo rero ugaca ibintu kwicara nyine ukaba patro ukavuga nabo ugatontoma ngo jyewe nanga agasuzuguro ukamera utya nyine ukanga agasuzuguro ukabibuye nanga agasuzuguro mu rugo rwanjye ariko bagenzi niwanga agasuzuguro uzabanze usuzugura ibicurane na malariya nzakwemera umuntu yitumba rika rimwe umurukazi ukamuruma mu gitondo ugasanga arahinda agatengu se wa muntu wanga agasuzuguro n'umubura muruma karwa ararwara ibicurane akananirwa guhumeka kandi ngo yanga agasuzuguro ngo arakomeye ariko buri kintu cya Yesu yavugaga ngo umuntu nashaka kunkurikira ace bugufi uwo mugabo rero yarashyizeho aya akavuga ngo iyo tukiri mu byaha tuba tumeze dutya ariko Yesu yaza tukaca bugufi hakavamo si yo muri Christ ukava muri I ukavuga ngo ubusinkira umutware w'ubuzima bwanjye Kristo ni ugenga ibyanjye haleluya ukaramya Imana ugaca bugufi ukoroha uko ngiye nasaza rero nsigaye nanikunda kurushaho n'uruhu rwanjye rugenda rworoha ariko mwarabonye ko burya ariko tugenda niko tumera n'aba bakobwa iyo bakiri batoya baba bakomeye niyo umukozeho uba wumva nyine iyo bakomeye ariko iyo uzafate nk'aba bakecuru bamaze gukuraho gatoya wumva aroroha ariko mujye mworoha inyuma n'imbere kuko iyo woroha inyuma ariko imbere akabatavu reka tugende tworoha tujye tugenda tworoha uko tugenda twegera Yesu tugende tworoha kubera iki dore impamvu nuko Bibiliya iratubwira ngo iyo utumbiriye Yesu niko Pawulo yanditse aravuga ngo nutumbira Yesu uzasa nawe Abakorinto ba kabiri bice bitatu umurongo wa 18 kuko buriya icyarangaga Yesu nukoroha akoroha nubwo yari akomeye nubwo yari afite imbaraga nubwo yari afite ubushobozi akoroha nibyo Pawulo yanditse mu Bafilipi bice bibiri aravuga ngo uyu nguyu nubwo yari Imana ntiyarebye ko kureshya n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ngo ahubwo yisiga ubusa ngo aca bugufi ngo afata kamero k'umuntu ngo ndetse umuntu w'imbata ngo no mu gihe cyo gupfa ngo ntiyanga gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba kuko buri ikintu cy'Imana cyiza muri Petero aravuga ngo mwicishe bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana ngo nayo izabashyira hejuru haleluya ariko mwanyemerera tukabyiga tugasana Yesu ugasana Yesu ukajya uvuga ngo rwose Yesu umfashe hari igihe najyaga nsenga Imana nayo yumva Mana uzangirire neza nimbyuka mu gitondo nzasangiye ndi fotokopi ya Yesu arambwira ngo ya igihe uzaba ukiri mu isi uzaba wowe ariko uzagenda uhinduka nibyo Yohana yanditse aravuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitatu data wa twese yadukunze rwatumye twitwa abana b'Imana aranabishimangira ngo kandi koko niko turi ngo ubuko tuzasa ntikuzerekanwa ngo ariko niyerekanwa tuzagira dute tuzasa nawe haleluya ngo wifite nibyo byiringiro ngo agenda yiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye amen ntabwo ari ngombwa ko witugatuga ariko iyo nyota Imana yayigumishijeho kugira ngo twe kuzageraho ngo twirare akavuga ngo ndashaka gusana we Yesu mucunguzi nawigeze kukumva uvugura kaye
ndashaka gusa nawe wasengaga kenshi wihereranye naso kuri wa musozi ndashaka gusa nawe nubwoba kwangaga ntiwituragi nabi wagiriwe yose ndashaka gusa nawe wafashaga abantu umurukundo rwawe ruzaba nkundisha agaciro nkunda cyane ni akangaka ndashaka gusa nawe wampagaraga abana bato bose maze ukabigisha nyamara sinsa nawe bose barabizi mukiza mwiza umfashe sena we by'ukuri iyo niyo ntego y'ubuzima bwacu buriya ikintu twahushijeho mu myigishirize ni ukubwira abakristo ngo intego y'ubuzima bwacu ni ukujya mu ijuru intego y'ubuzima bwacu ntabwo ari ukujya mu ijuru gusa intego y'ubuzima bwacu ni ugusa na Yesu kuko Yesu niyima tuzimana nawe Pawulo abivuga neza akavuga ati buriya Imana yagira ngo igira abana benshi basa na mukuru wabo ubwo mbishyize mu magambo yanyu ku buryo bazatubona bazavuga ngo kuko aba bakwiriye kwimana na Kristo kuko barasa nawe ugasanga rero muri kino gihe dufite abakristo ngo bacungana n'igihe bazapfira ngo imbona ngiye gupfa ngo nzasimbukiramo ariko indi minsi yose atarasaga na Yesu mwaho uretse tugasa na Yesu buri umuntu wari warabyumvise cyane Pawulo arabivuga henshi mu Bafilipi bice bitatu umurongo wa karindwi kugeza kuwa cumi na rimwe aravuga ngo umva ibyarindamu yanjye nabirebye nk'igihombo ndashaka kuronka Kristo ngo mumenye menye n'imbaraga zo kuzuka kwe sibyo kubwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo kandi mboneke ko ndi muri we nafite gukiranuka kwanjye kuva ku mategeko aho ngo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera kugira ngo mumenye menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya ashushanywa no gupfa kwe ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye haleluya arashaka gusa na Yesu uru rwandiko rw'Abafilipi ndarukunda cyane kuko jyewe nirwo rwanatumye nkizwa nararusomye kabisa ndavuga ntuyu mugabo yarazi icyabereyeho kuko mu gice cya mbere aravuga ngo kubwanjye kubaho ni Kristo no gupfa bya mbere inyungu mu gice cya kabiri akavuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu mu gice cya gatatu akavuga ngo Kristo niwe ntego y'ubuzima bwanjye ibyo nari nitayeho byose narabiretse byarindamu yanjye nabirebye nk'igihombo ndabirekura ngo ndonye Kristo noneho mu gice cya kane akavuga amagambo nkunda cyane washobozwa byose na Kristo umpa imbaraga muri Kristo dushobojwe na Kristo tuyobowe na Kristo yandikira Abagalatiya ibice bibiri umurongo wa makumyabiri kugeza kuwa makumyabiri na kabiri aravuga ngo ubu ngubu ndiho ngo ariko si jyewe uriho ngo ahubwo ni Kristo uriho muri jyewe haleluya ngo ibyo nkora byose nkiri muri uyu mubiri ngo mbikoreshwa n'umwana w'Imana no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira haleluya kuko iyo utangiye gutumbira Yesu iyo utangiye kubona Yesu ubuzima bwawe burahinduka so ubuzima bwera imbuto nyinshi buba bumeze buti nk'ubu ngubu bwa Pawulo cya mbere ni ubuzima buri consecrated to the Lord ubuzima bwerejwe Yesu
ubuzima bweguriwe Yesu, ubuzima bugengwa na Yesu, ubuzima burimo Yesu, ubuzima bugendana na Yesu, ubuzima butumbiriye Yesu, kugeza ahantu ugera ukajya uvuga nk'aba bagogwe ngo ariko Yesu we urandangaje. Haleluya. Kandi n'ubuzima umuntu abaho areba hirya ya none, kuko buri ikibazo dufite abantu benshi muri ba bagiri bukiri n'abaratini nababwiraga, hari umugabo witwa Sariste. Sariste yanditse igitabo cyitwa Katilina, amagambo ya mbere atangira ntabwo njyababwira mu kiratini si ngombwa, ariko aravuga ngo umuntu wese ushaka kubaho ubuzima bufite agaciro ngo agomba kubaho atagenda areba hasi nk'inkoko ngo kandi atumvire inda nk'inyamaswa, ngo ahubwo akagenda atumbiriye imirimo irenze ya buri munsi, utagenda ureba hasi nk'inkoko, utumvira inda nk'inyamaswa. Umuntu uzera imbuto nyinshi, umuntu uzasa na Yesu, ni wa muntu udafatwa n'ibyo hano hasi ngo agende avuga ngo ariko urumva ngo abantu bazavuga iki, ngo ariko urumva ngo abantu bazagira ngo iki, ngo ariko urumva ngo nintajya kunywa inzoga, ngo nintagira gute ngo abantu bazagira ngo iki. Ukagenda uzi yujya, uzi n'icyo ushaka, ariko cyane cyane wibuka yuko hariho n'ubugingo bw'iteka budutegereje. Haleluya. Umva ingero ebyiri ndangirijeho. Umukozi w'Imana Mose mu Baheburayo igice cya 11, kuko ni naho nsoreza. Abaheburayo igice cya 11 baratubwira ngo Mose nubwo atabayeho mu gihe cya Yesu ariko yamurebaga ataramubona. Murongo wa 24, ngo kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura, ari umujene nka benshi muri mwebwe, ntabwo ubwo yari amaze gusaza nkatwe, yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo agahitamo kurenganywa n'ubwoko bw'Imana, kurenganywa hamwe n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha, kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kristo ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. He was looking beyond today, akavuga ngo yes, kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo ni agashema, ni icyubahiro. Ariko ngo aravuga ngo ya, aho kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo ngiye gutukanwa n'ubwoko bwacu. Arangije bakatubwira ngo ndetse atekereza ku butunzi bwose bwo muri Egiputa, kandi Egiputa yari ifite bwinshi butangana no kwitirirwa Kristo, ngo kandi ngo abirutisha akanya gato ko kwinezeza mu byaha, ngo kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Haleluya. Ibintu bitatu Mose yarekuye kugira ngo afate Yesu. Cya mbere yarekuye icyubahiro cyo kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Icya kabiri yarekuye ibinezeza by'ibyaha. Icya gatatu yarekuye ubutunzi. Ibintu bitatu ubundi bituboha bikadukomeza bikadufata, ariko icyabiduteye return on investment, inyungu yari afitemo, ngo yarebaga ibitaboneka akabona igihembo azahembwa. Haleluya. Hariya muri icyo gice cya 11 hari amagambo nkunda cyane yo mu Baheburayo 11 turimo turasoza. Baravuga ngo abo bose batubanjirije bari bamaze kubarondora, ba Dawidi, ba Aburahamu, ba Beri, bande bakoreye Imana. Umurongo wa 13 baravuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ngo ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Haleluya. Ukabireba biri kure bikakurangaza ku buryo wibagirwa ko urimo kunyura mu isi. Niyo mpamvu buriya nabwiraga iriya ndirimbo, niyo mpamvu nabwiraga nkunda uko bagoye bayiririmba, ariko Yesu we urandangaza. Ukagenda utumbiriye Yesu ari utumbiriye ku buryo ibiri hano byose utabibona, ngo bariya batubanjirije ngo bagendaga babiroraga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi, ngo abavuga butyo, abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo, ngo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo. Ubu rwose nanjye nshatse gusubira mu isi nasubirayo, ariko sinshobora gusubirayo, nararebye Yesu, ndashaka kubona Yesu birutaho.
hari igihe umugabo witwa Ulysse muri byo nabwiraga bya culture greke mu gitabo cyitwa Odyssey yaravuye mu ntambara ya Troya bamaze gusenya Troya barataha ariko mu nzira zabo hari udusimba twitwaga udusirene twari dufite imitwe y'abagore beza no hasi hifi zavuzaga imyirongi umuziki utabaho noneho abantu bakazi bakazirangariraho kandi zari zicaye hejuru y'ibitare biri mu mazi amato yabo akagenda akagonga ibyo bitare bose bakarohamo ariko Ulysse yari umunyamayeri muri iyo ntambara ya Troya by the way igica no hari na filime yayo igica kuri televiziyo yitwa Troy abajya bayireba Ulysse muzamubonamo niwe wakoze kiriya gifarasi cyatumye basenya Troya noneho we agiye aravuga ati ndashaka kumva muzika y'amasirene utwo dusimba niko twitwaga sirens cyangwa sirene ariko ubwato bw'abasirikare bwanjye ntibugonge yari umunyamayeri cyane aravuga ati mwese abasirikare mwese mushyira ipamba mu matwi hanyuma nimurangiza jye mu nzira ike ku bwato hariya amaguru n'amaboko hanyuma hasigaye tugende baragashya baragenda sirene ziraririmba urumva abasirikare ntibari kumva uburyo ziririmba ko bari bapfutse amatwi nawe ntiyari kubabwira ati muhindukize ubwato tuzegere kuko yari aziritse kandi abwira abantu bapfutse amatwi umuziki arawumva aziritse ziraririmba ziterera hejuru zongera muzika arawinjoyinga bagiye kubona ubuntu ubwato bwe burarenze batarohamye reka natwe dutumbire Yesu kuko amasirene y'isi hano hanze araririmba hari udusirene mwa bahungu mwishaka turaririmba n'abakobwa kandi mujye mwitonda zimwe ziririmba amajwi yo hejuru izindi zikaririmba yo hasi ariko zose ni sirene ziraririmba uwazikurikiye ubwato bwe bwararohamye niba mwumvise icyo mbabwira ubwo mwacyumvise niba muri bakuru ngo iyo waba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ngo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu uriyo haleluya kuko Yesu yabwiye abigishwa baravuga ati ngiye kubateguriraho muzaba mu ntumbire gusa ahasigaye muze tugende amen niyo mpamvu yarangije wanditse uru rwandiko mu gice cya 12 aravuga ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha gishobora kutwizingiraho vuba dusiganirwaho dutegekwa turangajwe na Yesu wenyine oya dutumbire Yesu wenyine ubundi niko bavuga ngo uwo niwe wanze ryo kwizera kwacu kandi niwe gusohoza rwose haleluya ndarangije ariko umuntu wicayemo hano yumva rwose Imana imubwira ngo uyu ni wo munsi wo kwiyambura bya bindi bikuremerera bikubuza gukurikira Yesu uyu ni wo munsi wo kwiyambura bya byaha bigufashe byaguhejeje hasi uyu munsi ubwira Imana ngo Mana this is my day ufata ikiganza cyanjye kandi unkomeze niba urimo wumvise Imana ivugana nawe cyangwa warabyumvise ejo cyangwa ninjoro urota uzamura ikiganza ubwira Imana ngo Mana ndaje nditabye Yesu ndaje mukiza amaraso wavuye anyo zanunganye mukiza Imbabazi rimpamagara ngo nozwe mu maraso yawe nditabye Yesu naje mukiza amaraso wavuye anyo zanunga mwami Yesu turi imbere yawe kuri uyu mugoroba kwifuza kwacu ni kumwe no kwa bariya bagira iki turashaka kukubona
turashaka kubona icyubahiro cyawe kizamuwe muri runo rusengero uwinjiye aha hantu wese akakubona akabona ubwiza bwawe bikamutera kuzina ku isi agashaka kukureba iteka ryose mwami yesu iyo winjiraga ahantu ibitangaza byarakorekaga uyu munsi natwe turavuga ngo turashaka kukubona kugira ngo abarwayi bakire kugira ngo abahangayitse bakire kugira ngo ingumba zibyare kugira ngo imbwa zongere gusanwa zongere kuba nzima kuko aho wageraga hose amahoro yarazaga wumve gusenga dusengera aha hantu kandi uramburira ikiganza gukora ibitangaza usubiza ibyifuzo byose turimo gusengera muri iyi minsi ariko ikiruta ibindi byose ntacyo byatumarira uduhaye ubutunzi ariko tutagufite kuko tuzabusiga mu isi ntacyo byatumarira uduhaye abana tukababyara ariko tutagufite kuko nabo bazadukurikira ikuzimu ntacyo byatumarira uduhaye ibyo twifuza byose ariko tutagufite reka tubone yesu reka twebwe twakubonye kera turusheho kukumenya reka barimo kugushakisha bakubonye muri iyi minsi barusheho kukubona ariko ureke n'abandi bose n'abakiri mu byaha babone ukuboko kwawe kandi ubakureyo kuko turashaka kureba yesu umwuka wera niwo twahawe kuko umwami wacu yaratubwiye ngo nuza ngo niwo uzaduhumura amaso ngo uzenda ku byo ubitubwire ubidusobanurire ndasenga uyu munsi ugenderere buri muntu wese duteranye ugenderere abo tumaze iyi minsi itanu yose duterana ugenderere n'abo tuzaterana mu minsi iri imbere imbaraga zawe zikorere muri twebwe tubone yesu utwereke yesu udukundishe yesu utuvugishe dusinziriye utuvugishe turi mu nzira utuvugishe turi mu kazi utuvugishe aho turi hose utwereke yesu kandi uko turushaho kumutumbira natwe turushaho gusa nawe kuko turashaka kubona yesu muri ibiganza aho muri hanyuma dusoze shima maraso yawe aho urabibyaha ni
imbazi imbaraga zawe zinege nditabye nditabye Yesu ndaje mukiza amaraso wavuye anyosanu. Niba urimo hano uyu munsi ukaba wumvise ushaka kubona Yesu ukavuga ngo mwami Yesu nanjye ndashaka kukubona ngo uhindure ubuzima bwanjye, uzamure ikiganza dufatanye gusenga. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo. Amasezerano yawe ntakuka kuba aravuze ngo uzaza gushaka wese azakubona, ngo cyane cyane nagushakana umwete. Urebe ibiganza byose bizamutse imbere yawe kuri uyu mugoroba, ureke imbaraga z'umwuka wawe zifate kuri buri muntu wese wazamuye ikiganza. Turashaka kukubona Yesu. Ubeze nk'ibyaha byose, ubeze watunganye. Kandi natwe tumaze imyaka twarakumenye Yesu, turashaka kongera kukubona bundi bushya. Turambiwe ubukristo bushaje, turambiwe ubukristo bunaniwe, turambiwe ubukristo butagira imbaraga, turambiwe ubukristo bunebwa, turambiwe ubukristo butagira intege. Muri iyi minsi mwami uduhe kukubona kandi uduhe kugukurikira. Reka imbaraga zawe zize, urambure ikiganza udufate twese kandi tuyobore mu nzira zawe. Reka imbaraga z'umwuka zimanukire aha hantu, kandi iyi minsi 40 izaba iminsi tuzakwimika ukaba umwami. Abinjiye hano bose bakakubona, kandi abinjiye hano bose bagasohoka bavuga ngo twabonye Yesu. Reka izina ryawe ryubahwe, reka ubwami bwawe buze, reka ubwoko bwawe bunezerwe. Ngo ni mu izina ryawe dusabye umwami wacu Yesu Kristo.